mu byukuri ndi sheriwe ndabyemeye ko nzamubera umufasha dukomere imana amashiko igisubiza ari yego ababyeyi tuvuze impundu ubwo sherabyemeye rero haleluya ahengeye kumuha ikimenyetso ejo atazajyana n'undi musore umuyoberaho yego rata dukomere imana amashyi menshi cyane Hallelujah. Amen. Man is shim. Amen. You must in the shimmy chane, quit you with the sons. Amen. Come here, yes, Samasmith. Yaban and Angel, my Jarvi Javitan do Kanye. Kind danger. Kind of shimmana co, would it you chose Ajin says Ranya, Tigenda Jisor. Amen. Shimmera daddy. Usengera umunsi ku wundi ibyo nsabira ku Mana ndabibona Amen komera Yesu amashyi menshi cyane nagira ngo sabe Sheri aze hano Amen Sheri turasaba Sheri ko yigira imbere abeshi ntago bari babizi amashyi menshi ku mana haleluya mushumba yigeze kumanurira arambwira ati imana igukoreye ubukwe nkibaza inzira bizacamo nkabwira sedadi nta mukobwa nta kinzakora ubukwe gute umunsi umwe umushumba aramanurira ahagurutse uno mukobwa nyine aravuga ati uriya niwe mugomba kubana aravuga ati reka mbisengere ariko buriya amasengesho umuntu asenga Imana irayumva kuko ibintu nyine nange nange nagasaba Imana bati Imana uzamukobwa umeze utya witwara gutya ni we nabonye navati nuye singuko se dukomere Yesu amasi menshi cyane ahubwo nagira ngo musabe nimba kuko urugendo ruracyakomeje nimba yakwemera nimba yemera akagomba kumbera umufasha Yone second. Hallelujah. Reka twumve. Orosha twumve hano. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mumwitirize. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Katumwikirize ngo tutatwamenye ibyo ari byo. Hallelujah. Amen. Mu byukuri ndishimye amen ndanezerewe haleluya ntago nari nzi ko ibiri bube Sheri uranunguye nabavuze Sheri reka dukomere imana amashyi buriya bigiye kugenda neza ntagiye kure y'ibyo abajije mu byukuri ndi Sheri we ndabyemeye ko nzamubera umufasha dukomere imana amashyi ku igisubiza ari yego ababyeyi tuvuze impundu haleluya haleluya amen haleluya ubwo sherabyemeye rero haleluya ahengeye kumuha ikimenyetso ejo atazajyana n'undi musore umuyoberaho yego rata dukomere imana amashyi menshi cyane ikimenyetso ntakuka Sabe umushumba kwigira imbere adufashe muri iki gikorwa aze gushyigikira aba bageni bacu Z-
amura haleluya amen bani imbazwe cyane ubwo shera byemeye nari mfite ubwo akazanyisubirana ariko imana ishimwe cyane rwose amen hanyuma rero nanye ndagira ko nongeraho yesa shimwe mutunga ibiganza hano kuko ijisho rirareba ry'uteka ubiyaza kubihakana tuba tuvuze ati mushumba mushumba bintu wavuze kuko umuhungu yatangiye avuga ati mushumba yanungiye agatoki kandi umushumba yari ari mu mwuka vuga ngo yari ari mu mwuka tunga ibiganza nga rero imana imuha iki umugisha imbaraga n'amafuta amafaranga amahirwe izina rye ryandikwe mu gitabo cy'ubugingo mu izina rya Yesu nagira ngo save dadi azadusabire umugisha k'urugendo rwe ruracyakomeje mu minsi mike cyane turabatumiye abishinganishe vuga ngo gushinganishe amen komera Yesu amashyi mesi cyane niba ari ntashyari reka dukomere imana yo mu ijuru amashyi menshi reka twongere imana yo mu ijuru amashyi nubwa kabiri mbona bambikira umuntu impeta mu nzu y'imana nyamuneka abantu batazajya bagira ngo umushumba aba yabahaye uburenganzira bwo kwidagadura mu nzu ya data bagakoreramo ibyo bashaka nibo baba babikoze iyo babikoze tutabizi nta rubanza ruturiho dukomere Yesu amashyi ndagira ngo muce bugufi aho umupira urengeye ni naho bivuze ngo aho Imana yavugiye naho abihamiri pakomeye Yesu amashi ko ntacyo bitwanga murabashyigikiye murabashyigikiye ngira ngo utya turebe mwabibonye kaba murebe aramwegura amaso murebe mugira ngo utya niba mubashyigikiye mu izina rya Yesu ubu kumugaragara umushinga uratangiye ubukwe kumugaragaro uhesheje umugisha data mu izina rya Yesu turagushimiye kubw'aba bana bawe ni wowe wavuze isezerano rikomeye ubwira umwe ndetse ubwira n'undi yuko ubahuje urangije urabikora bahamije ikimenyetso imbere y'iterano bari kugushimira ko bakundanye ndetse batangiye urugendo rwo kwitegura ubukwe kugira ngo bazashyingiranwe kwera imbere y'amaso yawe basabiye umugisha turabizi satani arwanya ibirori turwanyije imbaraga z'abazimu tukubise hasi amaboko ya satani n'abadayimoni mu izina rya Yesu reka bashyigikire kandi buri kimwe cyose bazinjiramo kizabe cyiza urakoze data ko wihesheje icyubahiro nk'imana mu izina rya Yesu Kristo amen mugende imana ibashyigikire muzahirwe muri byose muri urugendo mu izina rya Yesu amen tukomere imana amashimesi cyane haleluya